Amazina yanjye nitwa Musa, nkaba mfite imyaka 25. Mu buzima bwanjye nabayeho mbabaye kuva nkiri umwana kugeza ngejeje imyaka 25. Nkiri umwana mfite imyaka 5 nabonye aho mama wanjye bamufata ku ngufu ndeba, ndetse bamaze kumusambanya baramwica. Bamaze kumwica baraje baramubaga, baramuteka, bangaburira inyama ze ntabizi. Maze kurya barambwira ati ntuzongere kutubaza umubyeyi wawe dore ngo uramuriye. Twamukugaburiye ngazaba urwibutso uzahora ugendana mu mutima wawe. Narababaye ndarira, ariko kuko nta kundi nari bubigenze ndi umwana ndatuza. Nabayeho ntotezwa, baho mu gahinda gakomeye cyane. Nawe urabyumva umwana wo kugendana inyama z'umubyeyi we mu mubiri we. Kandi nabanaga n'ababyeyi banyiciye umubyeyi wanjye, nkabana n'umugabo wafashe mama ku ngufu ndi kumureba. Ariko kuko nta handi hantu nari buke, narihanganye baho muri ubwo buzima. Iyi niyo nkuru ngiye kubabwira. Ariko wowe kwikomeza kunywa amazi kandi waduhamagaye. Bagiye kubarebera. Urugo rwawe nta na byeza. Umva uretse kuva mu gice. Oya, no, ndafite rero. Uriya mwana agomba kubabazwa birenze no kubabara. Urabyumva? Tukamwica ahagaze. Kuko niyo ntego. Umva mbabwira, nta mwana mumundekere. Ndamubabaje kuva kera akiri muto. None dore arakuze. Ntabwo ngiye yanamira kumubabaza kandi akuze. Mukindekere ngewe nkifite gutya. Oya wese namuguha. Oya. Njye ndashakaga kumukora ubucuyi. Umenye ko ni wewe wishe nyina. Iyo kubonyera sakuza ntubizi. Ntabwo rero wewe wamukoreye, wewe ntacyo wakora. Oya. Ahubwo dukora iki? Nukuganira Ariko muzi ko nakomeje kubumva. Ariko muzi ikibazo mwebwe abantu mugira mu mutwe. Mufite ikibazo cyo mu mutwe mwebwe. Mama ni Kigali, umva Kigali. dukora iki? N'abatanzi. Tubwiranye. Banzo rero. Urabizi ko iyo uhutse ibintu byose birapfa. Komeza. Rero ni byiza kwitonda kuruta guhuka. Asama. Natubwire. Kiriya cyana nakomeje kudebekera. Ni iki gituma ubundi kitatureka? Cyo mwaragitekereje? Ari n'ingingo. Tekereza Kwa neza. Kigali ngamwita bitera ubwenge. uretse imineke ize urye urumva yirinda azo gushaka umukobwa wawe. Umwana wanjye icyo azajya yifuza cyose uzagikemura. None ndashaka kuzamwogoshesha gutya urumva, agasubira ku ishuri gutya n'ahangaha iringaniye urumva ku buryo umwana wanjye azagenda Boss, ndaga. Bura intore ntiganya. Biritire ntiganya, nako intore ntiganya. Nanyoreje ntagakapu mwamaye. Ariko imana kwimenyereza kuno nimara mukamuguza ikimodoka. Yababa Yesu we, kuno nzanyije bivimbira. Bibi! uzafatira umwana
wanjye n'imineke ukaza ukurura hasi nk'ukure nuzi uje kugaburira ikibwana sha nose boss avuye mu itaka bitwavuye mu itaka ubundi aricyo bitwaye umwana wanjye avuye mu itaka hoya umwana wanjye yavuye mu nda ya nyina yavuye mu nda ya nyina ako boss nari no masengesho uretse umwana wanjye nuzi ukururira ibya wagira ngo wari ujya kwahira ikibwana cyangwa ni mwana we ngareka mbi nuko usigara undarira hoya azabamo niko sha azabamo perezida baza babikura hasi azabamo perezida sha boss ko ntari sha nagurisha hoya boss we nera kuri ndazi umwana wanjye ni wowe birago hoya we sungura niki hoya we sungura niki hoya nabaringa sungura n'inguru n'umwana wawe n'imana mwambare nkagikubita naryo ariko ushobora nkacica nkajya ni inzara ukubita n'injyo ariko nkwica nzakwireka yawe hoya irya jya amabere boss bazakwihanganya kwimuri no kunyagira hoya we nyine iki cya karuvati yawe uzi ko imvura bazubareka nkajya kwambara agapira ko n'imvura igiye atambare kose namwe nimwisubiranemo mwana wabibonye nimwisubiranemo bose uzi ko bitura ururombo jya vuba hoya ako wanyweye muri iyi mvura wenda irya mbasi mbabara mve muri iyi mvura bihekenye ngume mu mvura se ndavuze ngo bihekenye urya uri aho ngaho ngume mu mvura bose ngume mu mvura oya gumaho nangere kanugame nangere kanugame wenda uraseka ikimwero uzababwira ngo muhuru uzababwira ngo muhuru hazaba turanye undi ni wawe uyu ni umukozi wanjye reka nu ntekerejeho we Peter hari ikintu utazi musa ni ikigoryi wabyumviseho musa ni ikigoryi uriya yavuga iki musa ntabwo umuzi yavuga iki cyane nawe ugira ubwenge wowe kiriya cyana ni umuhanga nka se aho ngaho wibeshye nibyo rwose ntabwo ukizi umva uriya mwana ni nka se mwitonde cyane niba hari n'umuntu wigeze kwitondera mu bo twabaje bose iki gicucu gifite mu mutwe ariko uriya mwana Peter ni mumundekere uzabigenza kosa ni iryanjye nzamubaza ninjye utaramwicanye narwanya hano yakoze ikosa ntabwo waravuze kubura ikifufu ariko ni mumundekere ikibazo dufite si amafaranga siriya mitungo niko bimeze si cyo kibazo gusa dufite pe ni mumundekere kigiye kubabaza uzakora iki njye boss ntazongera kumbaza raporo muri ubwo bugoryi bwanyu kigiye kugira gute navuga ngo ugiye kubabaza mumundekere gusa okay ntacyo bitwaye reka tumurekere kamo ariko kamo amumaranye imyaka ingahe wanjishije ariko mva mubwira reka tumuhe amahirwe turebe nibyanga aribwo tuzongera bitaba yabyize dukora icyazi ni ukuvuga ngo ariko none reka no mubwire gutumura imyotsi undi munsi kiriya cyana nticyanga kuduha amakuru nzakumena cyane nzamubwire tugomba reka tumukurikire ariko tugomba kujya dukurikirana amakuru n'ibanga rikomeye cyane ako kantu bikomeye ku buryo mva nta n'umuntu n'umwe wamenya ngo bimeze oya ndumva umunyabwenge wacu yungutse ikindi gitego ngaho vuga urabyemera ko ndi umunyabwenge ariko Kigali burya hari iva ibintu muri tanzania warunda mureke mbabwire kiriya cyana dushake umwana uzajya duha amakuru ku gihe yes uko cyatambutse ibyo nibyo tuzajya tugikurikirane tukigenze paka n'ibyanga umva tuzagikurikiza nyina ariko nta cyatumye
uzi ko nanateguye icyayi ntugutegereze nanone. mbega ukuntu karyoshye Rahira. mbega ukuntu kiryoshye we Urabeshya. aya sheri tumubwire siko nimukunda niyo yaruse umugore nkunda reka mubwire ndagukunda sibyo ntikajya gutungwa abise ajya ndeba uri kuri iyi si kanira kwibaza nibaza amera byose wese rose reba kurira kubabara guseka byose byagenda ndeba ubuzima nta gisobanuro cyabwo sheri uyibona ute Rero hari ikintu utazi. Ubuzima bw'umuntu ni gatebe gatoki. Uyu munsi urishima ejo ukababara, ariko ndagira ngo sabe ikintu kimwe, ko tuzarinda urukundo rwacu ntiruzigere rwangira. sheri nanjye gufata nicaye mweho ukanyinjira hasi maze nkubwire nkaba ngo nzagukunda sibyo uri imfura ukaba numvita kuri njyewe maze ukuntu imeze azengurutse iyi si yose shaka umukobwa wasa nka Rose naramubuze pe amagambo mbwira buri buze arantungura. nawe nuko ntungura uko bukeye niko bwire sheri reba nkubwire reba muri Afurika Aziya Amerika Uburayi hose ndakubwira ngo nahazengurutse nabuze ubwasa nkawe pe ariko mbona akantu utaruzi nk'ubundi indoro yawe rero Urabeshya. inseko natawe n'akanwenyu ku matama uburanga seri byose bikuriho ndabikunda kandi nzanyeze ko nzagukunda iteka ryose wowe arusha nzi umugabo wanjye utararengana hariya ku gasantire wagiye Aziya Amerika Uburayi sinzi hehe. reka nkubwire wowe njyewe Aziya kubera urukundo ngukunda rwonyine waba turategana kwa siteri rwatumye mazenguruka rwatumye mazenguruka sheri humura urukundo rwacu ntabwo ari ka kantu bazanye bakarundarunda bagashyira hari kurya, haba mu nzara haba mu bibazo nzagukunda ndetse n'akakana nzakarera neza nk'itaye ko akabya kubera ko ngukunda wowe. nicyo ngukunda rero nibyo koko umugabo wawe reba igihe tumaranye tutabyara pe ariko njye nta kibazo kwihangana kwawe sheri tuzagutera kumeresha tuzabyara sibyo buriya rero umuntu ushaka kubaka urugo hari ibintu bibiri uti ni ibiki niyo ugize kandi rwose nkunda kwihangana no guca bugufi. Ibyo bintu iyo bifite mu rugo urukundo rugenda rukura ugasanga nta muntu wita kureba ikibazo kiranga ko muba mukundanye kandi mugeze mu mwubahana. sheri reka nkubwire rero ngo ndagukunda nzaba nkukunda iteka ryose ongera ubimbwire.
Allo? Oui. Impamvu ngo uhamagaye mwitonde kuko abantu duhanganye nabo bafite indi sisiteme bize y'ubuhanga. No, ndavuze ngo mukore nk'abahanga. Musa Karame. dore mbese ariko ubundi urakora iki hano? Kuva mu gitondo wicaye urya gusa, urarya mbese wagira ngo wicariye umwobo, nta kintu na kimwe ushobora gutekereza gukora. Ubundi ni nakuzanye hano muri salo. Nta masuku nakoraga gusa, nta kintu. Amaki? Amasuku gusa. Usanzwe ukora amasuku muri salo? Ubu hagize umuntu ugusanga koko usutyo usabwa ingegera. Ubundi wowe ntukantera imbabazi. Sindi so, sindi na nyoko. Urabyumva? Inyama za nyoko waraziriye. Ufite amatwi. Niba inyama za nyoko rero waraziriye, ntuntera imbabazi. Azampaye urushinge n'urudodo rwo kudodera ipantaro n'ishati kubona byacitse. N'ibinini ukamuha amafaranga yo kugura ibinini byo kunywa, ndarwaye. Komeza. Numvaga biryoshye. Wagira ngo uraririmba? Kandi iyi nzoga ndi kunywa ndi gufotora ni iya kangahe? Ni ya 12. 12 kangahe? 12. Ko ntacyo ngiye gutwika sitati. Ubu ibyana twiganye byose biri buhere kuri ino byeri. Uziko ino byeri ari imfura kuzarwahukira. None se cyane nabonye abayepfo wabukize. Ndashaka se niba ukimujeho. Uyu njye nagisanganira kugira umenye ko nacyubashye ni kukwima. Ahubwo si komande naguhaye igeze. Komande yiraje hangane gato y'abatirunganye. Ngaho bura. Ninyi kinanda guhamagara. Yoba. Nukirakaza. Wow! Ni wowe. Umpasa. Hari umuntu muri kumwe se? Hano. Umva. Wari inyama za nyoko. Ntuntera imbabazi rero. Kandi kamubwira ikindi cya kabiri gikurikiye. Urumva? Wowe umeze nk'inzoka ihonyorwa na buri wese. Urabyumva? Tega amatwi uko urugushire muri ayo matwi yawe n'ibyo bisura bimeze nk'ikitumva. Ndavuze ngo umeze nk'inzoka ihonyorwa na buri wese. Buri iki? Wese. Haguruka kandi. Haguruka uva muri salo. Genda ujya guteka unameze. Gira vuba niko mvuze. Webari. Uryo? Kabyari. Uryo? Yego mama. Girayo. Tangwa. Ariko rorobira. Ongera mama, ongera. Yabara tata, ongera mama, ongera. Waberwa no guca umuganda. Uryo? Tukoma. Yawe. Ariko inyama za nyoko zirakugarutse. Inyama za nyoko zirakugarutse. Umva mama wineretse se ntaguruka. Haguruka ucishwa hanga ujye guteka unameze. Niko navuze. Gira vuba. Uragenda cyane mufashe. Reka mufashe. Niki gibushe nk'intumbi gatsinda urya wicara ndakura amaboko cyane kucyareke sibyo ashaka kumeteka cyane mese kuvuza cyane mese washaka tujya News baby.
njyewe nitwa Ineza Kigali. Nande nitwa Kampala. Kampala? Uramurwa rero uramutemberamo kenshi. Ego Iryo zina ryiza ndarikunze. komande mwatumwe bazana. Fundura nyine njye nta n'uwo mwitayeho icyana. Iriya niyo komande natanze rero sinzi niba nawe ushobora, ariko ndabizi ko ibikorwa byose mushoboraho. Si ufata Kabuye na kera. banyihera keya. Uzi ko bambwiye ngo iyi byari ni iya 12 ihuza n'intumwa 12 zari zigaragiye Yesu, ubwo n'uvuga ngo zose ndazifite ndamugaragiye bebe icyuzi rwose oya sinkunda n'inyama Ariko zarazirya muzikunda n'ubudafite. ariko umugabo aba bazitetse ngewe by'inyama naranahebye nuko gusa nyine nifunguye amashati hano bambeshya ko hano hari pisine sha. Ubwo sengamanura n'ubundi gukoreka massage ndabona namwe. Massage? Muremo yose? Oya, dukuyemo hano. Okay, ngaho kora massage murebe. Ako sha abantu dukora ni abagome. Ni abagome nk'ubakaye wanyoye. Wakubwira nk'ubu ni ukuri. Peter, nzamwishyura uriya musene n'amabere yanjye. Ntabwo wabimenye. Murebe imyenda yose. Oya, wikuramo yose ndaza gushakira pisine ubundi tujye koga. Mvugishwa. Ni ukuri. Buriya rero nibyo njye nakubwira bya massage ndi mubi burya niryo banga ryawe. Ibanga ryawe uri mubi. Uri mubi sibwo mu buryo gusa. Ntabwo nakubwira. Sheri wambwira. Keretse nawe umbwira ibyawe. Njyewe ubwira ibanga ryanjye. Ibanga ryanjye ni uko ndi umukristo. Umukristo? Seriveri? Oya, ubaye iki? Umukristo? Uzi ko utekereje nyine ndi umukristo wo mu kabari. Noneho nanjye nanyweye byeri 12 kandi n'intumwa zari zizengurutse Yesu zari 12. Urumva nuvuga ngo za ntumwa zose nazinyweye nanjye ndi intumwa kwizengurutse bebe ikintu hano. Wumva noneho sheri rero ariko mubwiye nese wabwiye akaba ngo arugiye kumbwira se ubwenge aha njye ndari kubwira njye ibanga ryanjye rero urumva nuko ibintu nzi byose ni ibanga. ariko nawe biratogosheje ariko kubishyira wowe musoma aka kanya ni ukwitangira gutya kwirukana nubona bose baba gasohoka ko cyambere muzi kotsa muzi no guteka byose nta na kimwe kirimo hano bihangane nta kibazo. Aga ni mu cyaro Fidel mose nta firigo ubona nta firigo abona firigo ni iki umwana wanjye uri muri gahunda napfa gusomera kamuzi gusomera kwa ariko mwamuri ibyo murya cyangwa mukajya gutesha abantu umutwe mudusakuriza ntabwo tujya ariko turi no kunywa fanta burya bureke kudusakuriza uraduteza
ese kandi wowe uzi uti byo muri buriya rero hari ubundi se wowe urinda hano ibyo turya turabyishyura ntabwo ari iby'ubuntu nta mpamvu zo kuduha ibintu byo kugenda tukajya kwivuza urira amafaranga make ukivuza menshi ibi ngibi rero kabisa wafite ntabwo bizongera umwana twariteguye mumubabarire niko yababwiye wamubabarira umwana n'ibitoki n'ashaka ugiye gutuma inkorasha nk'uko gashyushye ariko musa igihe wahereye umesa na n'ubu uraranye urarwaye ibyo watetse biri he urareba iki ntabwo urahisha hano uramba niko musa ntabwo urahisha ntabwo urahisha ndakubajije reka ntoya uretse kuguma reka nze ubwo washatse ko mbiteka reka nze mbiteke reba ukuntu uyu mwana umugize reka dufate umwana tumujyane kwa muganga ntakuvuga ngo zose kamugore uri aha ni iwanjye kamondo basi reka dufashe tumuvane mu mvura reka tuvane umwana mu mvura mupfa ariko yamukorera reka agende amaraso y'umwana imana ntizayambaza ngiye kubigira umuhanda mwiza cyane ndavuze ngo nawe haguruka gira vuba gira vuba se mufite makaroni ya makaroni arimo aya magana arindwi 50 ushaka yaje hana bombo bombo ebyiri ngo turakwishyura ngahe turanyishyura 700.
amazi we amazi we amazi we amazi we amazi we amazi we Maya amazi we amazi we amazi we ariko arasakuriza nde muri iri joro cyore ese urara udakinze amazi urashaka iki oya reka nze nyaguhesha asama amazi ushaka reka nze nyaguhe asama ntuyabonye ryambare cyangwa shabiteze karibu nyine bandi hano nyine ni hano gusigaye mwitanga amaze gusaza arakuze naje kare muraho amakuru y'iminsi mu rugo turaba tumeze neza uzi natumye kare soda sinzi niba yayibonye niba yabuze kandi turaha mu rugo natwe tumeze neza bari banambwiye ngo nze kuza kubasuhuza nakubwiye turaho kuyohera izuba buranze kugwa n'iwanyu ari uko simbizi nta kundi natwe izuba riri ahantu hose natwe ni uko izuba riba rihari ntabwo ryabura tena nayibuze rero ugiye kwihangana wakira umushyitsi bagafunguza icyinyo sinzi ko bigenza gerageza turebe kajare none umukenyesha birakunze cyeka fanta mwice icyaka murakoze cyane nta kibazo ndabona namwe mumeze neza pe nta kindi kibazo nta kibazo mubona umukobwa tugira ahubwo harabura iki kugira ngo tubwire ikiri kubura nawe si umwana nta kafe hasi arabona ngo atubwire biri mu nzira nzababwira vuba bitari kera nta kibazo nanjye tutarasaza ngo bakwenge kandi ntabwo nakemera gusaza ariko ntabwo bibaho buriya rero hari icyo utazi wacu ntabwo umuzi papa yari umusaza mwiza bimubwire ntabwo abizi ubanza ureba asanga na dine yasaga na dine ariko cyane cyane ntabwo nakumbesha ariko nawe uri muri sheri humura nubwo ndimo gutangikiriza na dine cyane dine se kakiri mutoya ndagukunda rero humura
nishimiye ko mwese mwaje ko nabatoranyije mwese mbabonamo ubuhanga. Nyuma murumva buri wese namutoranyije bizi ko azashobora icyo nzamutegeka. Nyuma murumva ntimwirebe ngo nuko mungana gutyo muri abana cyangwa se ntahamagaje abasaza cyangwa abantu bakuru cyane, nabatoranyije bizi ko muzashobora. Nyuma murumva ibintu mugiye gukora ni ukuvuga ngo mugiye kuneka ku buryo na leta ubwayo itazigera ibimenya, mukabikora mu buhanga burenze kuva kuri mudugudu kuzamura kugeza ku muntu wo hejuru. Ni murumva icyo cyatumye mbatoranya rero. Wowe mushushwa nagutoranyije mbizi yuko uzabishobora. Ugiye kuba umusazi ujya usarira ahantu mu nsisiro, usarira ahantu hari abantu benshi mu tubari, kandi ukabikorana ubuhanga cyane ku buryo nta muntu wabimenya. Urimo urumva ewana, ugasara watoragura amashashi, wasara nk'ikigoryi, wamera gute, ibyo ukabikorana ubuhanga, ubundi akanshakira amakuru. Boss, nzabikora byose nivugisha nk'umusazi. Wowe rero nawe izina Kajaganya naribonye mbona bitameze neza kuko bishaka, hitamo no guhindura izina bazajya kwita Kiyago. Bivuze ngo uzajya uhamagara Kajaganya Kiyago, ubundi bwakujya umenya ko ari wowe, kugira ngo amazina yawe ducabiranye, kuko bahoze bahamagara Kajaganya undi Kajaganya, ahubwo bajya bahamagara Kajaganya Kiyago. Nimwumva wowe rero ngiye kuba umukarani. Urabona mu bakarani nta muntu wapfa kubona ko harimo maneko. Benshi baba babasuzugura babona ari abantu bari ngaho badafite icyo bamaze. Ugomba kujya kwikorera ahantu hari abantu benshi, byana ngombwa ukajya no mu tubari kwikorera amakurete n'amavide. Nzabikora ute ko kuba umukarani bisaba kuba muri koperative? Nzabikora ute? Ibyo mba narabitekerejeho, wihuta muri icyo naragitekereje nzagikora. Ugomba kubikorana ubuhanga. Wowe Lydia, wowe nagutoranyije ngo ujye kunkorera mu kabari. Mu kabari ugiye kujya unekamo wigize indaya, wigize umusireyi. Urimo urumva ku buryo nta muntu n'umwe ugomba kumenya muri za ndimi z'abantu b'iyi minsi ngo ni ukuyoka ibyo uri gukora. Yaba umusaza yaba yamabogara aba yaje yifuza, abo bose ugomba kubajyamo. Ntutinye ngo ni uko umeze gutyo, uri umwana, uri mukuru. Wumvise? Ibyo byose ugomba kubinkorera mu buryo bw'ubuhanga cyane, ibyo nta n'umwe wapfa kumenya. Urimo urumva kuko mwese uko muri bamwe nabatoranyije mbizi ko muzabinkorera, sibyo? Wowe rero karasharama, wowe ugomba kujya ukomeza kugenda ureba bitewe n'aho nzajya mwohereza kujya kundebera. Urabona uko uteye gutyo fizikare yawe, abantu bakubona nk'umuntu udafite icyo avuze, ariko bitewe n'ibyo nzajya mwohereza gukora, uzajya unkorera umuti w'ibyo nakohereje. Hari ufite icyo byasubijwe, ni umunsi w'ejo ugomba guhita mutangira. Okay? Ngaho mutahirire, babikora byose, bagire byose sawa.
waje uzi ko uri mu kazi reka gukora ko ntibyihoreye karibu sana nkufashe ikikapu njyanire mu nzu wakoze Egezuba reka no gukoropa mbe byihoreye amakuru se wiriwe amakuru meza nayo izuba ryinshi ndabona umeze neza nawe rero nta kibazo ufite ndabona n'ishati ariko yakubangamiye cyane kanyikuvaniremo njye kuyikubikira ndabona hari ubushyuhe buteye n'ubwoba andi makuru se yiriwe amakuru meza tu nanjye meze neza nyine mba niriwe aha ngaha ndi mu kazi irungu ryakije ariko ubwo waje nta kibazo irungu nta kibazo naje ntabwo nagumana irungu kanyikubikire mu nzu ko mbona uri gutekereza cyane ese waje ntekereza da ndakubonye uri gutekereza izuba najeho gusa neza n'izuba wari uri gutekereza ntekereza izuba niba yazarangira ryari imvura ikagwa nimbonye nyine wari uri gutekereza sinzi nawe nta kibazo nta kindi kibazo ufite nanjye nuko nta kibazo nyine mfite nta kibazo kwa gafite rero ndabona bimeze neza nta ibiki kibazo turi kubona bimeze neza wese wowe urakeye reka ntibumva nari nzi ko ikize kano kantu kano kantu uri kubona kameze gate umwamazaza njyane ukuri ntiyanatinya we umwamazaza njyane ibintu bava muri byose bizashira ariko mwami wanyu wari uyu musaza umwamazaza njyane ntiyanatinya we uwiteka mana ishobora byose ndagira ngo nkwereke uyu musaza ibizazane yahuye nabyo ariko ntabwo agomba kurimbuka kubera umuntu umwe mana imana yamumwishyurira yamubonye cyumba imana yabinyeretse hari ibyo imuhishuriye hari ibyo iguhishuriye amina hari ibyo tuza mbanza gusengera icara mbanza gusengera mana wararebye umusaza arenganye n'ubu akiri mutonya atangiye kugeza gupfuka ariko nonahangaha mwana ndagusabye ariko kugira ngo wamere ko cyumba kinkomeye ndagira ngo nkubwire ngo nonahangaha uyu mutwe shaka nawe umereshaho umusatsi uhinduka karima k'igikoni se ibyo uza nibyo ariko reka nkubwire hari icyo imana inyeretse mu kanya hari icyo imana inyeretse uze kugira ngo imana ubona ko ari igitangaza kujya kwikoreka yuko tutari abantu nuko twahagurutse twasizwe amavuta imana yohereje yona amara iminsi 3 iyo nk'ifi itatu nanjye imana inyeretse igitangaza ko mu nkweto zaba harimo umunuko mu nkweto zaba harimo umunuko imana iba yabibonye ayishura umunuko urimo n'ibyo imana yabitweretse imana ntabwo igihe imana yabitweretse hari ikindi ikweretse ndagira ngo nkwereke niko muzehe nta mwana ufite wo kunani hano mu rugo umwana arahari umwana yananiye nibyo ye baba we ridiya uwo mudayimoni ugutuka ridiya nawe ukaragiya ridiya nawe ukaragiya hari ijambo ry'imana hari ijambo ry'imana hari ijambo ry'imana babwire byanditswe muri matayo ezekiyeli kacira haranditswe ngo kuko imana yakunze cyumbati ikamusiga amavuta ataramamesa kuko impamvu yakohereza kuri safaridiya cyane byatumye yohereza cyumbati n'amavuti n'agasongo kugira ngo tuze dusengera umukobwa we
ongera uvuga ngo ayi cyangwa ataraya mukoro ndagira ngo uno mutwe wawe nubwo nta musatsi wapfutse ndeka ngutereho dodo ngutereho dodo kuva uyu munsi hinuka akarima k'igikoni urye cyangwa ngutereho shufureri cyangwa ukude amashu ukundi intoryi uno mutwe wawe ngutereho dodo cyangwa ngutereho intoryi umukozi w'Imana hanyuma ririya nta bintu ageze na hano muri uru rugo tubwize ukuri rwose ntarabeshye Lidiya akorana n'umuntu witwa Musa akorana n'umuntu witwa Musa uwundi niba ukubwira ngo Musa ushobora kuba usa n'injangwe ukaba usa n'inturo ukaba usa n'idayimoni ukaba usa n'imbwa yambya rugabye Musa gusonyore Musa ashobora kuba asa n'intuza tuvugane n'Imana impyisi ni bishop n'imbwa ngo musanibwa mu kirere ngo musanibwa urumva muzajya muhita mubona mu ishusho itaba bishop Imana iramuhamagaye avugana n'Imana kuri telefone Imana igira gutya ikamuhamagara ikamubwira byose sheri nako Nadine azi ko nayo mvugishije ngo ndi Nadine naje navuze numvisha uvuga izina sheri kutazari nkorera ntabwo nakareka ndarengana njye ntabwo ibyo ntunabikora umukuru wawe yakugira ati urambabarire muko ariko nanjye ntabwo nabyemera ko ibyo bintu biba reka nihagurikire n'umunsi sheri wambuze nta kibazo sheri ikibazo tu kugeza aya masaha utararangiza gukora isuku nigire mu nzu musigaye muganira ngo iki ariko Nadine wahinduwe n'iki uriko nase narahinduwe n'iki shaka kora mana ndamubwire nanicaye ha kuko ndabona ibyawe ntari kubimenya ibicyo utari kumenya nese ubaye amasaha urashaka kumbwira ko umukobwa w'inkumi wiriwe mu rugo babona utaranacana n'imboni uracyakora isuku urabuza n'iki se kufite umugabo ugukunda arankunda nyine ariko agahinda wanteye nzaka kwishyura gituma nkunda n'iki ndimo ndabireba ndakwenga agahinda wanteye nzaka kwishyura insinga iyo zesitaye neza ntabwo zitera sirikwe ariko iyo zesitaye nabi zitera sirikwe nanjye ibyo nibyo nzagukorera ubundi wikanze ibyo nkubwiye wabyumvishe cyangwa uri kwibaza iki kangenda ibyo nkubwiye nizere ko wabyumvishe umva wowe wakigoryi we ndavuze ngo byuka igihe umaze uryamye aha ngaho untera isesemi ngo urarwaye nabyo ndabihaza gira vuba se ese mama nagutwaye iki koko nacumuye iki ku mana bituma bambabaza bigeza kuko nacumuye uragenda umvire mu nzu uranuka inzu yose yuzuyemo umunuko nsohokera mu nzu gira vuba kandi wintera isesemi gira vuba mvira mu rugo mvira mu rugo wakira songa we gira wiriye neza kawe ese waje umeze uteze kira nanteze tugireyo uranuka iki cyari ko musavana agenda uyu ni ikigoryi uyu
aherutse gushya uyu se aragenda umva aramukutwa amenye ko ari umusore muzima abaye muzima nazura mama nkamurya uyu yarahiye mwana sijya mwisikiye Baya none mbere yo kumuhamagara reka nze nkwereka urugero ugiye guhamagara boss reka nze nkwereka urugero du urebe vayumfashe nyine hari icyo utabona uyu nguyu arenda gupfa do okay sawa ngo yarabura umunsi bose barakubeshyera umupfu wigendera reka nze mbikoherereza nuko bimaze ku kazi mbega byiza we uzi ko ndushaho kugukumbura muri murambaza Nadine Nadine ari aho nta kibazo afite n'akajereye nawe nta kibazo ukumva ibijumba n'amateke uzi ko ukiri wa wundi nashaka uzakakonje ku kazi ukaza kudusura nkabigutekera neza neza sibyo ese ko wagenze kujya kuryama kuki udashaka kuryama se haguruka ugende ujye kuryama ntabwo uri kuraka amasaha yageze yo kuryama haguruka cyane kuryama ntabwo uraryama reka ntabwo nari naryama izi saha nzi ko wakiriye muri ryama reka ntabwo najya kuryama kindi gihe aracyari kare wowe se utari waryama nabuze ibitotsi reka nta kibazo twagenda mama no gukumva se wabibona utese urabibona tutese ko ntabyo se sheri nako nandi ase ko kugeza nashirika umugenzi asa nayo byari ndabivuza ko nta kibazo mu buryo bumeze wowe usanga utishijwe ariko yose n'ibanga tujye kuryama sigaye ukesha nibeshya siko nsigaye uri mwiza tujye kuryama nta kibazo zivuga ko umwana yasinziriye ntabwo ucyambishije nta kibazo ukangutse kare cyari cyo nari narajyana kuri mbigezeho aho ushaka tuzamusangira pe sari karama wabise shamwihanganira oya nta kibazo rwose ntugire ikibazo byabaye yari isanzwe siko nakubonye n'umwe ndahindutse ayigera nta kibazo byarangiye ntugire ikibazo rwose ubu nyine nabaye iwawe hari ikibazo
Urabyemeye? nabyemeye pe. Ndabyemeye ariko uzajyanye nawe gusa. Ubwo uri ko mu ndi muhondo n'ibindi. Mukuru wawe ntabanye na gato amenya ko yatumara. Yabimenya se wabibwiwe nande? Ko agenda akibera mu kazi agahera. Yakamwihorera agenda. Akazi yarakanguranye. Kuguranyagaza nyine mwihorera muri kagenda. Sinakwemera ko nabaye iwawe. Ihorera nyine ubona uko. N'ukuntu mufura amasogisi. Ako mafu ntabwo wundebera cyumba. Umuntu w'umugabo afata amazi mabisi adatetse akayashyira mu bugari akayarikisha. Ikizima nuko ari ubugari rata boss. Ariko boss wacu waba umupfu nubwo uri boss wacu ako boss w'ikigori uzi ko wajyanga ubwenge bwawe mu kibuno. Boss w'iki? Oya boss wacu kumanyo ako boss boss w'ikigori. Oya sha ase neza ubwo twari kujya kubumubise no yawe ndayiguhe aho boss ako ipura yawe ndayiguhe ukajyangwa Kimoto nta kinyabupfura agira. Umuntu boss wacu w'umugabo ufite ubwanwa do n'aka kanwa wowe ntabwo umureba. Wagenda nawe genda. ubundi reka nkubaze ubundi mufashije imbabura mufashije urumva uruhare rwanyu murukuyeho urumva bana reka niyongeze gakeya. Ntabwo wajya wenyine nanjye turasanga. kugira ngo mbabwire ngo we kumanyo kubundi watubabare ahubwo ikimbabaje dore byanatemye noneho byanatemye nk'uyu mukubitwa n'inkuba wampangitse ubu mwese ntabwo muri uko mubona ko ako boss reka nkugire inama boss tuzane itaka dushyiremo itaka kugira ngo bifate kwa muganga uzi itaka ubundi n'imyumbati wa mugane reka nkurunde neza boss reka boss ushaka kumenya urimo kunshuka ukazana itaka ubu se ko bidafashe none boss nawe n'ubwenge buke bwawe n'ubwenge ngakirarya irya hekenya kumanyuko hekenya baza umva mu ari wowe wabirya kweli nimba se ntabirya wa mugani kuri sora watubwengura twimba umva ndabagwe ngo murananiye hasoni ako boss niwe ukigoryi rwose nanabivuga nge nanabivuga ikigoryi ninde ubwo ngo ikigoryi ninde ase boss ibintu ba wakoze nibyo ikigoryi ninde sha boss ibintu ba wakoze nibyo rwose mbose wanagira nuko natukana nawe mva ngututse ngurimbwa ariko ntabwo ndabivuga oya nari njya kubivuga mbabari ndagufura amasogisi muze n'ibindi uretse kwanza numa kufatanya n'akababaro mwanya nazimbwa use ni gute umuntu yampangika yarangiza akagira sha ahangaha bizakemurwa na rimwe sha ni izina ry'Imana ndagatora mama ni gute wambwa ngo ndakose sha umva genda bya mu babwire uko byagenda kose nataka kundwana namwe muri hafi kumbe hafi oye ako mubona nasiga utekera no mu nzira undi usara wowe umuntu ufite ibisafuriya na buhoro ibisafuriya birimo ibitsima byatemye ariko reka mbabaze kandi uraseka ndi ntaseka sindaseka wowe umusazi reba noneho nimba mu gitumusa sibyo ni gute njyewe najya kugura ifu umuntu akampa ubufu butema gute wowe wabyihanganira none se ubwo ni ubugari ubwo ikibazo kiri ku mucuruzi cyangwa kiri kuri wowe umusazi utazi nuko bateka ubugari ahubwo se ubu ni umusazi bateye cyane umusazi sabwo nagaro ko byatunguye urumva ndi umusazi umusazi urenze no gusara wowe hasa nawe uramenya ko ni ibiziba batekesheje ukabeshyera umucuruzi urabona inyana y'imbwa ngo iransiga ubugari mvuye no kwisengera okay inyana y'imbwa nzagusengera uzakizwa agasenga imica ndabizi neza ko uzakizwa urumva wakijijwe wowe ukizwa araho kugendere boss nyana y'imbwa gusa umwana wanjye uzi ko ibintu bigiye kumwica we neza byamupfuye umusatsi suwe ko ataba mu rugo nabyo bigiye kuzamwicira ariko ndaza kubikosora ndabwira amadeni ejo aza kujyana kwa muganga nikoze mbwira amakuru y'akazi akazi bimeze neza cyane uragashya cyangwa ugiye gukorera muri Amerika arusha muri Amerika umva uretse kubwira njye urabizi
dukore twibyinira mbere y'umuziki muri Amerika uzamurira iki ikintu cya mbere amahene ya zahabu kuyemo utwo tuntu zahabu ku matwi yanjye nzamurire bombo oya nta bombo z'amabere nzabona ayisi kurimo aza kuzanira iki ice cream none se sheri ubu ngubu pe ugiye muri Amerika muri Amerika aza kukwakira ku kibuga cy'indege n'akajerari wacu ku kibuga cy'indege karame n'iki kisashama nawe uzangurira igipupe agiye kumata nijoro sino Nadine wawe nta gupfuka hawe kajeri ko narangiye nyine imbere ikanisha Nadine akabana reka umwana amafuti yawe reka umwana bwira ratakaje ndadakuvurira wowe yararanye na papa mbere yicara umwana wahonda sha ibyanyu byajya byajya ahagaragara ibikise ibyanyu byajya byajya ahagaragara mbwira bakajere bwiza ukuri niba koko ibyo umwana abwiye ari byo iyo ngiye mu kazi wowe na Nadine muraryama bamubwiye arakubeshya ariko ntimeze Nadine yasohoka agiye hanze agarutse asa mwana yasinziriye aho umwana azicurira rero nsanga Nadine yabyutse yibaza ngo Nadine yaraye mu cyumba cyanjye uyu mwana atazi ibintu bibera hano muri uru rugo ni umwana nyine so bivuze ko ari umwana ntabwo ari umwana cyane wo kwiberwa ibintu ubonye ngo inzira iva hanze n'ijya mu cyuma arabiyobewe se apapa kajeri ubona ndi umwana ibi byose ni igihembo cy'urukundo nagukunze na Nadine umwana wa mama twose ibere rimwe niyo nyiturano mu mpaye Nadine ageze aho agera no mu cyumba cyawe Nadine hasi barahamagara n'agasuzuguro kadodo witabisha amaguru rimwe ntabwo ari kujya nitabisha iki ni igiki ni icyo uri kureba ikarisa mu cyumba cyanjye si ikarisa y'ikinyejana umukobwa w'inkumi nk'uyu nguyu wifata agafata ibikariso ubu uruwa mu cyumba cyanjye usigamo ikariso kujya mu cyumba cyawe kumva ari ikibazo ubu umwana wa mama nakiriye nkakwakira nkagushyira mu rugo rwanjye ugeza aho ndengera Nadine ugeze mu cyumba cyanjye kugeza aho kumva ari ikibazo ko aribyo ndi kukubaza ariko habaye iki habaye iki wowe urokoze umbaza ngo habaye iki habaye iki habaye iki ubona reba arabeshya tuzi ariko habaye iki